Mbibona njye, nkurikira ibintu no kuri social media no ku cyo. Toto moya, toto moya. Intambara zirirwa zirihuza abana bato bari aho bambara ubusa, bakajya ku muhanda bakambara ubusa. Nanjye site wabimbwira nkabyanga kwa ko nakubwiye ngo nyiguruka byanga. Neza, ubundi ufite ikihe kibazo? Urashaka ko mayete kugira bigende gute? Kugira numve meze neza. None se waretse ako karingi uyiko? Oya, ngereka nyiguke. Sorry. Tugende, njyewe ujye kuyireba. Tugende sha, tugende. Bro, hamagara sana, tuzane ikintu cyo kurya. Sare, hamagara se rero hayumva nabi sariha. Ni dorari kanyoko, dorari nasa n'umuntu urihaye. Nga naribi, ntabwo ngende gushyuka mva mubwiye, hamagara sana umubwazane ikintu cyo kurya. Ko umuntu uri gutitiremera. Iyi ndi gupfa, umva. Uwambara ubusa se ararata iki undi adafite, twese tudafite? Ko kwambara ubusa kwambara ubusa nta dini ribaho ryo kwambara ubusa, nta muryango ubaho wo kwambara ubusa. Ariko buriya kwambara ubusa ntabwo ari bwa busa, burya bambaye ubusa no mu mutwe, ni ubusa buri mu mutwe. Nicyo kibazo, niho bishingira. Mbwira rero ukuntu wakwemerera umuryango nyarwanda kubaho gutyo, ukibwira ko nubwo twicaye hano twebwe nk'abayobozi mu nzego zitandukanye, inshingano tuzaba twuzuza ni izihe? Ni izihe? Tuzibaze, ni izihe? Ni izambika ubusa? My baby, my man, my man, my man, my man. Yeah, what she said. Sari head, ndi kwifuza kurwara igihe kizajya akayifuza utakibona iya DJ. Inyirigito umusore arayishyizemo nabi, bamutegeka kuyikura. Toto moya, toto moya. Ko rubanda barikoreye. Bahuta bahuta. Kambe mbo nanjye nzabaho, ariko njyewe ibintu biragoye. Yego. Ko menya ko atabyuka. Kasongo yeye mumbali nanga. Akiyikuramo bayikubise amaso barikanga, basubira inyuma. Ariko ni ingwere eshanu. Zashize. Zashize. Uriya umukobwa zose yazimaze se nk'uko byari. My lord, I wonder. Eh? I wonder. Kasongo mbona wewe. Toto moya, toto moya. Yewe gata, amasaha ni mbega izuba ngo ririca umuntu hano. Nihere kuri Aya, nako abantu benshi dukunda uburaya we. Nabonaga ukuntu ikintu cy'ikigabo cy'ibyanwa cy'igipapa gifite urugo birimo birashashana, biza bimbwira jewe video ya Nyambo. Iwe, ati ukabona umuntu arimo aravuga n'ubwanwa bugatoha kubera ko gusa ngo ashaka kureba ubusa bw'umuntu. Ariko se nabo tubyuka, nabo tubyuka, ninde wakora biriya? Ariya amasaha wayamara? Saba ko uvuze icyongereza. Ahubwo ari amasaha wayamara? Ariya. Amasaha ivide rimara. Mbaga mwemeye. Bako mwiyemeje ngo batwara imiti y'utunyabugabo, bashaka bazaguha iyishovari. Irakabi. Guki? Agaki? Ako ni akabi. Imagine bishoboke kuba abantu bikinisha ari benshi. Ni ukuri kw'Imana. Ahubwo bitewe n'ubwinshi bw'abantu nabonaga barimo baragenda bavuga ngo bampere, ngo bahe iyo video, bahe iyo video, bahe iyo video, bahe iyo video, naje gusanga abantu benshi barwaye. Ntibakavuge ngo umusazi ni uwasaze agaturubura. Oya, abasazi ni benshi, abantu barwaye mu bwonko ni benshi rwose. Ahubwo batangire bategura ibitaro by'abantu benshi. Umuntu w'umugabo agaturubura, barume video nanjye sindareba we. Bakubwiye ko ari video y'ubusa, ni video nyine y'ubusa, ni urugero. Noneho nko kuri video ya Nyambo sinigeze navuga wenda ko ari video ya filime zakina cyangwa video y'indirimbo. Navuze nti video barimo barayihererekanya, nta bindi bintu navuze. Ariko abantu bashyashyanya, abantu babuze. Noneho bigera nyuma umuhungu ntangira kumukunda, birangira dukundanye, tukajya turyamana, birangira nteye inda. Akimara kuntera inda ahita yibuka. Akimara kwibuka yari afite girlfriend, afite bashiki be, so biza kuba intambara, biza kuba ibintu bikomeye cyane. Aranyanga, akunda wa mu girlfriend we, bigeze aho sister we nawe aranyanga, bigera aho babinjyana kuri polisi nyine, bashaka kundega ngo njyewe nafashe umuntu like nkaho nta burenganzira nari mbifite, mubika mu nzu, simujyane kuri polisi kugira ngo mumenye nyine, kugira ngo famille yabo imenye ko agihari. So birangira n'ubundi angarukiye. Akimara kungarukira, iwabo bahise bamwanga na girlfriend baramwanga, aravuga tugiye kubana, tugiye kubana. Umuhungu wanjye twakundanaga mbere y'uko mpura n'uriya wibagiwe, yari yarafunzwe kubera njyewe, yagiye kwiba amafaranga. Oh, amaze kwiba amafaranga arafungwa. Akimara gufungwa arahakana, avuga ngo nta mafaranga yigeze yiba. Noneho kuri nuza ya nyuma birangira n'ubundi afunguwe, kuko yari yarahakanye ko nta mafaranga yibye. Afunguwe agaruka afite amafaranga. Ndavuga ntabwo nshobora kubana n'umuhungu udafite amafaranga, kandi ndi kubona umuntu ufite amafaranga kandi ankunda. Tukimara gukundana, nako nkimara gusubirana na wa wundi wa mbere, wa wundi wanteye inda namutaye muri ghetto. Then nsanga umwe wanjye wa mbere wari warafunzwe. Nkimara kumusanga aba inshuti na wa muhungu. Bamaze kuba inshuti, amaze kubimenya, kubera ko n'inshuti yanjye y'umukobwa ari inshuti y'uwo musheri wanjye wari warafunzwe, akimara kubimenya ahita bagiye kunshyira hanze. Tujya kuryamana, amfata amashusho, ibintu nk'ibyo, arangije anshyira hanze, kandi n'inda nari narayikuyemo. Kuki? Yeah. Anshyize hanze ahita nanyanga, ahita nanyirukana. Nanjye ubwanjye aho nabaga kwa mama wanjye nari naramwihenuyeho, kandi umumama nabagaho ntabwo ari we wari warambyaye. Wumva ni story ndende.